None se man, amakuru yawe musaza? Ntasha, ntabwo meze neza man. Ngaho yazanye igisaza hano, byagenda bite? Kimbangamiye, numva anabuze amahoro man. Icyo gisaza se kandi ni iki? Ntabwo uzi se yangije ngo mututsi umuntu n'urwo ngurwo n'urwo. Shamati, ubivuze neza kuko turi abana, kandi uvuze yuko n'ibintu tunywa atari gaturade. Cyane. Ubwo rero umwanzuro. Umwanzuro na soke ki? Wimbwira ngo ngo umwanzuro na so. Nafashe umwanzuro wo kubivamo mbere yuko ubimbwira. Kavamo amenyo n'ibihasha na nyababyeyi matiku. Ngewe umwana ubona ngewe nzabaho nde? Wari mwiza kuri njye aha, kuri muhungu wawe. Ewe sha, mbona tutazashobokana, nanyubaha habe na gato. Ntakubaha. Habe rwose, uriya mwana ambona nka mayibobo muri uru rugo. None se muze, uragira ngo bigende bite? Ngo ndagira bigende gute koko? Uragira ngo bigende bite da none? Gerageza umuhane. Ariko rero reka nkubwire muzehe, rwose buriya uriya mwana w'umuhungu ukwiriye kugenda nawe umucira bugufi. Ucira bugufi umwana? None se ahubwo muyobo, ubundi urerekwa? Oya, kwerekwa se gute? Kare kare kare, isengesho nzi ni irya Dawe uri mu ijuru. Nyiramakibiryo we, nyirantumbi we, makibiryo ninde wamfashe nkirewe? Njyewe nyine ishinzwe, njyewe nyine urankorera ntugakazi n'umukono, ndavuga ngo ndekura. Murakurane. Uwa kane mbona ugira umunwa, ntabwo ari njye bari gupfa. Cyane, niyo mpamvu nazakura vuba pe. Iyi minigano sinayivamo pe. Aha nigendere. Ahantu bariyora mwiriwe abaha. Muraho neza? Mukomere cyane. Amakuru? Ni meza rwose. Yewe, ni karibu, ni karibu hano iwacu. Nimwicare rwose. Hanyuma se mushuti wanjye Rukwago, ko ari we nari nje gusura, ari hehe? Uje gusura mushuti wawe Rukwago? Kuva yava gushyingura ntabwo nari nakamenya andi makuru ye. Nari nje kumureba rwose Rukwago. Kuva twava gushyingura muzehe namubonye rimwe ryonyine. Rimwe? Ayandi makuru ye mperuka. Akaba ariyo mpamvu rero wari uje kumureba. Niwe nari nje gusura rwose. Buriya rero Rukwago ari hano mu gikari. Reka nze mukurebere. Mundebe kabisa. Reka nze mukurebere aza kurebe. Rukwa! Rukwa! Rukwago! Rukwa! Mbese uri hano mwana wa? Ah, nibereye hano. Yewe. Ndagenda hariya muri saro. Hari mugenzi wawe wagusuye, ugenda mugende mwe muganira mwana. Genda mwe muganira. Ni neza se? Ndabona rwose urimo. Kazi neza wacu bisanga rwose. Umeze ute se mwana? Sha, wapi pe. Umuntu yazanye igisaza hano. Ngo bimbangamiye. Sha, biba bimbangamiye man. None se muzehe, kubona utameze neza bimeze bite? Umva rero nkubwire mugore wanjye nkunda, urukundo rwacu rwari rwiza pe, yewe nawe wari mwiza kuri njye. Aha kuri muhungu wawe, ewe sha, mbona tutazashobokana, nanyubaha habe, aransuzugura rwose pe, umva birakabije. Ku buryo njyewe nanatekereje nabi. Ntakubaha. Have rwose uriya mwana ambona nka mayibobo muri uru rugo rwose pe, byanyobeye ubu sinzi icyo nakora. Icyo gisaza se kandi ni iki? Ntabwo uzi se yangigira ngo mucutse umuntu n'umurwa ngurwo n'uwo. Nta wundi. Ruriya rusaza n'amabara yarwo amaragiye araruterura araruzana hano mu rugo. Ariko se ariko nakubeshye ntabwo akingeza neza mba numva bibaye ngombwa nanaruka. Sirakigera umuntu numva yakugenzeho cyane. Ego ko usigaye ajya kukubera parasite neza neza. Mani sha arambangamiye ibyumba byatari mani. Icyo cya kintu rero ntiwamenya ubwoko bwacyo hejuru y'amabara yacyo banakizaya amaze kuba kingi sha wahora n'iki. Nawe rero kingi se muri uru rugo. None se muze uragira ngo bigende bite? Ugize ngo ndagira bigende ngo bigende bite? Umva nkubwire rero. Buriya ikintu ukwiriye gukora ni ukuzajya umucira bugufi nyine. Ucira bugufi umwana? Ugiye kugenda umucira bugufi ariko noneho njyewe ndi nyina. Buriya ngiye kumuganiriza kubera ko hari ibibazo byinshi byamubaye atarakira. Mbese urabona yuko ntago ibyo kubana kwanjye nawe ntago biramushimisha. Ndetse nanjye hari icyo nkwiriye gukora. Buriya nkwiriye kwicara nkamuganiriza nyine nk'umubyeyi n'umwana, mbese nkamuganiriza. Kubera ko hari ibintu byinshi byamubayeho atari yakira. Niyo mpamvu ntekereza neza yuko arimo kugenda gusuzugura, ukabona nakurebye neza ntagize gute, ariko njyewe izo ni inshingano zanjye ngomba kumuganiriza nkareba uko byagenda. Ariko nawe mu gihe atarabyakira genda umucira bugufi. Ndamucira bugufi ne ahinguka ashidukije ati wagisaza we ibikote ibiki, umwana wamucira bugufi. Kuriya rero niho nanjye nkubwiye ngo ndaza kumuganiriza kugira ngo nawe ashiremo ikintu cy'ikinyabupfura rwose. Najya uriya mwana ntacyo namukoreye. Oya ntacyo utadukoreye rwose mugabo mwiza rwose. Kandi rero nturakazwe n'uriya mwana rwose, njyewe ndaje ndamuganiriza utavaho univumbura. Rega ntabwo ntuyivumbure, njyewe sinkukunda. Ndabizi ndanabibona. Ntubibona? Ndabibona rwose. Ariko mbo umwana ntabwo agomba kutubera ikibazo kandi ndi nyina. Ndabyumva ndabyinjiramo nta kibazo. Ibyo bintu rwose bishakire igisubizo vuba aha ngaha. Ndategereje nyine ubwo ngubwo nta kibazo rwose. Nta kibazo ariko rwose umutima wanjye uvuye mu kazi. Mba mvuye mu kazi buriya nuko njyewe ndumva ari ukunguka, ariko rwose wikomeza kurakara mugabo mwiza rwose wirakara. Ariko wari umeze neza. Ku kazi se byagenze bite? Ku kazi rwose bimeze neza cyane, ubu nta kibazo. Mu buzima busanzwe rwose ndumva nta kibazo. Ariko ariko si ubundi ibi muba muri mwo wagize ngo se n'ibyo utarabona uzabibona. Aka ngaka se yenda mbese kano nyine ugira utya ukabushize aha ngaha. Bigenze neza. Wahora n'icyo wahora n'icyo. Mana we mbega inkuru. None se mani ubundi umugore wawe abaye? Umugore yashwanye na mama nasanze yariyanuye kera yaragiye. Kuko se yaragiye? Aho cyakoze hari mama yankoreye akantu mwana. Ute? Uzi ko twari dusigaye tujyana n'umugore abantu bakajya bavuga ko uriya mugore yafashe rwabo ku ngufu. Seriye? Leta yamufashe ku ngufu rwose. Ariko abantu bo muri Zamburi nabo bagira amagambo. None zo babonaga uri muto ku buryo yagufashe ku ngufu. Cyagira ubwo niko babibonaga nabo bagira amagambo abantu abantu bose bo muri Zamburi nabo bose bagira amatiku utamenya ubwoko bwabo. Barakubiye rwose. Gusa mani yewe ndumva ufite amakuru menshi yo kunganiriza. Ariko nyine nari nje kureba uko umeze, reka andi makuru tuzayaganire tutari hano. Okay, birumvikana cyane. Kabisa cyane byinshi byo kukubwira mani. Yewe ndumva bikaze kabisa. Ariko ihangane nyine nari Imana ihangane kabisa. Ndabona rwose ibintu bya tekinoloji byanyu ni ikoranabuhanga nyine, dore buriya ni ikoranabuhanga ndabibona. Nari narabaye umwana wo kugasima aho navukaga amacumu agahakibona icyo amaso muwureke nukazabona. Karama Jose. Mambo vipi si Musa? Meze tese boss. Ni good se wa kinu. Nari wasi. Akusha turanaburanye wa kinu we. Bite se man. Nari. Wari tunengeje narakubuze. Niko se shawazi. Noneho man twa tumaze iminsi tunabonana. Ahubwo we nkwereke. Twibira hano tumeneho nkabi. Tujye. Raho neza mutete. Raho neza muyobo. Raho. Umeze ute? Urakomeye. Komera cyane. Komera. Ya, nari ngukumbuye. Nanjye. Oya wimbeshya. Wimbeshya. None se ahubwo. Njyewe rero ubwo duherukana. Hari ijambo nakubwiye mana ngira ngo narivuze nabi ndakubabaza. Ubwo nari narabuze ahantu tuzahurira dore ko na telefone yawe itabaho. Nibura ngo nzagusaba imbabazi. None se ahubwo muyobo ubundi urerekwa? Oya kwerekwa se kare isengesho nzi ni irya Dawe uri mu ijuru. Ibyo kwerekwa rero simbizi. None se ako kazina ka Muteteri nyine kaje gato. Muteteri se? Muteteri rero uriya Muteteri nabonye ari we gakwiriye ndakaguha. Reka. Kajya kakubangamira? Oya. Ubusanzwe amazina yawe ya nyayo ni iki? Ubwo nkubonye ngiye kubaza buri kimwe cyose ntekereza, sibyo? Nta kibazo. Oya. Nakubeshye numvaga ubu nawe baratanze invitation y'urupfu rwawe sinayumva. Imana none se kuva ku wa mbere ku wa kabiri cyumweru kikarangira ukwezi kumwe abiri atatu. Yego ku mujama wawe man utabaga yamara n'icyumweru atarakugeraho gakubaza ati imeze bite. Ubu numvaga baratanze invitation mateko sinazumva. Ahubwo byakugendekeye bite kutakiza kumbaza ku mugongo y'ingona man? Biriya bintu narabiretse kera. Ubihagazeho se cyane rwose. Uziko ubundi mperutse kugenda nkasanga Rudiga. Rudiga nkasanga byamugaritse hasi yapfuye neza neza. Uvuze ingegera Rudiga ndayibuka sha. Ingegera Rudiga uziko nawe ufite ubufakene nk'ubwa Rudiga. Uziko yari aryamye hasi mu rutoki bajye bamukora ati mwere kunkura mu buriri bwanjye. Urebye wowe ubona Rudiga ari umuntu man. Iyo utekereje sha ubona Rudiga byibura afite mind nk'iy'abantu bafite. Ikibabaje nuko yavuga ati mwinkura mu buriri. Ikibabaje nuko Rudiga nta bwenge afite. Icyo nicyo kibabaje sha. Rudiga yifate man anteri wanjye anzana imigaru yari ameze nka copo. Mbega niba uzi ka kamashine gasya ibigori. Avuga ibigambo bitamfasheho ngo nyine ngo urabona ngo ugomba kumanga ererere waki iki man narebye mbona Rudiga nta bwenge. Nawe se ahubwo mufate nka Rudiga sha nanjye niyakire. Biriya bintu urumva ni umuti aho kuba farumasi. Ahubwo nawe niba wumva ko ufite defo nk'iza Rudiga umbwire matiku nangire kubinyonyombamo gake. Byakugendekeye bite? Natumye utambwira Rudiga tumureke sibyo? Ahubwo wowe bimeze bite ko ntakikubona? Cyakugendekeye bite? Impamvu yari iyo ngiyo bitewe n'ukuntu Rudiga namubonye aryamye hasi avuga ngo yageze iwabo bajye bamukoraho ngo ibiki n'ibiki. Rudiga yapfuye kera rata. None ibirenze yari afite gasesa. Naragiye mbanza gusoma wakintu. Yari yapfuye. Ese umuntu wapfuye aravuga kandi? Umuntu wapfuye aravuga? Nyine Rudiga yari yapfuye yahembutse nyuma. No, yishwe n'iki? Nyine yari yigagajwe n'ibyo bintu. Wowe ubinyweye kingana gite ku buryo wavuga ngo yari yagagajwe n'ibi bintu? Ubinyweye rimwe, kabiri, we n'inshuro nyinshi duhuye, sibyo? Twamenyanye mbere y'uko menyanye na Rudiga. Yego? Yes. Rudiga yaje nyuma, we dusanzwe tuziranye dukorana, yego? Hari ikintu byaba byagukoraho se nibura? Yambaye ubundi jye nitwa Marigarita. Yego. Rero buriya jye nabonye uri Muteteri. Ubwo sinzi wenda ushobora kuba hari ukuntu washushanyije ishusho ikaza nyine ari Muteteri. Yeee wagira ngo urabizi wakintu ndanashushanya burya. Njye ndi umu artist. Byiza cyane. Umu artist byahamye. Ndakunezerewe. None se aha ibi ijambo nakubwiye rero Bishobora kuba byarakubabaje. Ko wahise wiruka nta n'igisubizo umpaye, bimeze biti? Buriya rero ubundi kutayigeza umbaza impamvu nkubajije ibintu byo kwerekwa. Ngaho ugiye kubimbwira impamvu mvuze ibintu byo kwerekwa. Buriya akazina ka Muteteri ubonye ko ntabwo nigeze ntungurwa, ahubwo nabuze bwa mbere wibuka ko nakubajije ndetse musanzwe munzi nkampakanira. Noneho ntekereza ukuntu Muteteri yaje. Burya muzehe kera muzehe papa wawe sogokuru. Sogokuru niwe wajyaga ampamagara Muteteri buri kanya, nkumva Muteteri, mbese izina rya Marigarita nta nubwo mbese wajya nta nubwo ajya arimenya. Ubu mu rugo Muteteri niryo rizwi, ahubwo wasanga hari umuntu wari kongoreye. Ariko nzi ko bajabana nzi ubwenge. Rero narebye ushushanya ariko ugashushanya n'imitima y'abantu. Njye nararebye mbona ko Muteteri ari ryo zina ukwiriye, ubu niryo nzajya nkwita. Ubu ngubu bihuriye mbese harya bihuriye majerwa, bihuriyemo. None se ariko winjijisha ririya jambo nakubwiye narivuze nabi uraritinya, bimeze biti? Oya tureke ibya Rudiga, wowe hari ikintu byari bwagiye gukendeka gukoraho. Ariko rero mwana, njyewe urabizi matiku mani, nabanje imihanda ngira gutya nkora ubuzima buraza, ariko nshyize muri logique nk'umuntu mani w'inararinyweye naje gusanga muri abana mubikoresha nabi, niyo mpamvu mani bibarambika bibonye. Ahubwo banza umenye ngo iki gicuruzwa kirangurwa he, ese niba kirangwe hari gicuruzwa gite, sibyo kigiye imisoro ni ukugicuruza forode. Niba utaramenya ngo ibintu unywa mani wowe ugomba kubinywa gutya, ni gute bitagukora uko bishaka? Biriya mani nta volute bigira, ntihazagira umuntu uzumbwira ngo we matiku ngo boro wampaye zite volute zingana zite. Yego iki cyo tucyumvikane, ugomba kubanza ukambwira ati njye ndakeneye iki, nanjye nkubwira ati okay ndaguha iki. Nuzumbaza ibintu by'amavolute nzaguha nyoko. Nubi nkuko umva se wowe ubwawe ugomba kwigerera, sibyo, ukamenya ko ibintu unywa mani atareka turade. Shamati ubivuze neza kuko turi abana, kandi uvuze yuko n'ibintu tunywa atari gaturade cyane. Ubwo rero umwanzuro na soke ki rero ntagiye kureba. Yego niho naciye ku ruhande. Rega igisubizo kiragora. Sinari nzi ko ugiye kuvuga yesi none warantunguye. Njye numvaga nyine iriya ngingo irakaze pe. Noneho ikintu cyanteye guhita ngenda numvaga ntafite igisubizo. Erega turanabubaha cyane. Oya ubu ngubu wakibonye, ndabizi ubu wakibonye mbese. Aya Muteteri none se ntabwo wabura igisubizo. Reka nkubaze. Umutima uratera neza. Kandi noneho igisubizo se buriya wasanga hari aho nayibika. Utumye nsaza we, utumye nsaza imburagihe. Ariko reka nguhe igihe cyo kubitekerezaho. Reka nguhe igihe cyo kubitekerezaho, nta kibazo. Igihe cyo kubitekerezaho. Oya. Urabona ndakuze bihagije, umuntu mukuru. Urakuze nk'ubutaka pe. Igihe wambajije burya ntabwo nagiye ngo ntuze. Yego wamfura we. Nibajije nyine igitekerezo tuvuyemo, ndiha umwanya ndangije nawe igisubizo nasanze ari yego. Wallahi rwanyonga, uyu ni wo munsi mbwiwe ijambo ryiza kuva mvutse. Nibyo pe mva cya niyo napfa nona. Wallahi ndagushimiye. Yego nanjye ndagushimiye. Wimbwira ngo umwanzuro naso. Nafashe umwanzuro wo kubivamo mbere yuko ubimbwira. Kavamo amenyo n'ibihasha na nyababyeyi matiku, ngewe umwana ubona nge nzabaho nde. Yesu Kristo nagatsana inote mwenyegeza ibiti. Inski mama. Kuvuga ntabwo bibaho nge nabiretse kera. Waretse umusuzi. Bite byagenze bite? Ibyo byabaye kuri Rudiga, we byakubayeho bite? Ko numva utangiye man. Rudiga man, uretse ko nanjye hari ibintu njya nkora pe, nkabona harimo, ariko Rudiga ni umwana cyane kuri wowe. Subiza ko watangiye kubaya mbere ye. Subizi uri kuntega amatwi, ndi kukumva mbese sha urambwira ngo ugiye kubivamo. Suzi ibi by'ibistresse ziriya boro zanjye zajyaga zigushyira pembeni. Urabizi wabaga uvuye iwanyu mwajombanye mwatonganye ko sobenzi shimaje kubaya man umaze gusepfuza. Reka nkubwire, umva nkubwire n'ibinywa nari meze nk'akamara imana ndakamara amagambo meze nk'ipantaro y'umusaza, ariko ubu tuvugana byabaye gudu, byabaye gudu, nabivuyemo kera. Urabona tukibinywa wari nk'akamara imari urakamara amagambo umeze nk'ipantaro y'umusaza, ariko byabaye gudu kubera ko ubu ngubu usigaye ugasepeza. Urumva man ni bebe ukayibona ugakibonamo intoki, si byose. Umva nkubwire, ibyo bintu umbwira nushaka kubivuga ucuramishije umutwe cyangwa ucuramishije agahanga, ibyo bintu ntibikunda rwose. Rero ndabona ko mbwira kukubwira ari nko kumena amazi ku mugongo w'imbata. Sister, sister. Mara cyane bro. Meze ute se? Meze neza. Wowe? Si wowe ngewe wagize iki? Cyane wowe. Kareka reka. Ese wagize iki? Cyane wowe rwose. Ndabona ari wowe. Ese wagize iki? Ni wowe. Najyana. Yariwe neza. Mati, nagucuza umwuka nakumazemo amagambo ngo ivato rinde kugushira mu kanwa. Shaka abakiriye abandi bapekiriye pe, yasinyira umukiriye wawe. Akirire mwirinde karindagire kabone ishyano kabonerwa nabonye. Nta soni. Urumva mwana, kari wowe wajyaga undaburira abakiriya ukanzana abajamati dore matiku sumbisha umuzigo dore abakoboyi. Mwana urumva nubivamo ngene ajya guta nsubira kwisuka. Ntabwo uzi ikintu nakwemereye, isezerano naguhaye si uko nzagukiza nawe ukava mu bintu by'uburezi mwana. Warize wapi? Hari business nibura yindi utekereza kuzakora. Niwe yakicwa n'impiswi pe, niwe pe, niwe. Sha ubundi se, ubundi nari kugakoraho iki koko? Sha umva, nta kundi nyine ni uguhebera urwaje. Twariwe n'imbwa kabisa. Twariwe n'imbwa nta kundi. Sha harya Mati, sinakubwiye ngo nere kukumaraho amagambo nkucura umwuka. Waranzonga nageze urumva nibyo. Umva basi nanjye fata nka petit frère wawe Berekimazi. Gafatana amaguru cyane amavi kari. Ubu Berekimazi wamureresha imyotsi n'imiriro. Sobutu kuri Bereki. Sobutu. Erega baravuga ngo umwana utari uwawe umureresha inzoga n'itabi. Niyo mpamvu nanjye namenye ibicuruzwa. Umva we nyoko, umva ku manyoko. Nanjye niyo mpamvu namenye ko ibiciro byazamutse nka kurabura sha. Umwana utari uwawe ko kumukoresha ibyo ngibyo. None nzabwire Bereki. Mwuka gusobanurire karye bene wanyu. Bene wanyu naso. Sha ubu wabona kandi ibintu tubipfuye kandi bitari ngombwa mwana. Ahubwo se wa kintu. Imana tubireke ubwo nuwakoheje. Kagabanyutse ubukagiye kuri make. Ahubwo we mbwira bite. Bite se wowe kandi. Nakubwiye ko nabivuyemo nyagukubitwa n'inkuka kwa nako kana abahera bagucurama cyangwa gucurama yakagucurama yambaye ikariso mu mutwantije. Gahire mu utagira umuryango kabore. Utongera kubimbwira. Wow, uko iminsi myinshi yandi. Komera cyane. Komera. Ni neza. Uzi ko bambeshye ngo wararongoye mani. Reka. Hagize nkuru muzikurayo. Nta mugore ngira. Wow, byiza cyane. Nyiramakibirnyo we nyirantumbi we. Makibirnyo ninde wamfashe nkirewe njyewe nyine ishuri. Ziko yangegera yanyitumye sha. Umva. Ahubwo reka ngucike. N'urotwerobe gusa. Gacika umunwa n'amazuru kabona ishyano karindagira. Tureshya tubakakwirukanka nambaye godiye mu maso hanze. Ariko irangegera di. Urambona no muhirimbire. Urambona yangigira ngo ni diga uziko banyitumye sha. Ariko aba bantu nta kindi kintu baba banshakaho. Umva wa matiku wa mbesire ngaho genda uko gafite isura wajya kambaye godiyo mu maso itagakwiriye neza kambaye umugore utoga ku birenge. Umva wowe ibyo bintu do ndagacana inote nkenyegeza ibiceri uzongera ujye ufata nka berekimasi petit frere wawe. Karamagi nyakurama insinda we gatinda amaso ukoresheje umunwa nta soni sha. Urimo urumva business nayo ishinze itaramvunnye ko kameza wagira ngo isura wajyana ya Bogota Alabama cyangwa Didier Drogba atarahinduka. Dore ko kameze nta soni, ibizuru wagira ngo ni tindo bakoresheje sha bacukuza imyobo yo kurubuye. Nta soni, urumva ko njye wambwira yo wiboneye yose. Karindagire ka nywesha umusururu amazuru. Nimbe nanjye sha iki kibuga ari tapi na Didier Drogba bagitsindiraho. Ariko se wambe sirewe ufite agahanga wagira ngo ni godiyo ya gakombe itangiye gushiraho amabwabwa ugende wanjije wera utwo rubi gusa urambonera. Uzajya ugenda urubunza urunwa umeze urugendo rureduka nka rukururane yabuze aho ikatira umuhanda bawusenya nka kabwera bwere urambonera. Kabwagura ibwana macyambwe karindagire karinda kamera inzuru umuntu uze kamera urwiri mu matwi warindagira we uko gasa niko sha. Urumva business iririmbaho nkuko nguko ntiyakunane n'uwirwa ry'ibibando nk'intuze ntiwagize ibishyimbo imyumbati ndetse n'imivunde niko nugeraho matiku igejeje nzabitoroshe nimba mbeshya mitembe umuhini. Dore ko gasa wagira ngo ni sake ya saa 12. Jyawe nyine urankorera intoga akazi y'umukobwa ndakuranze wereke wamureze ndakuyikibonerezo uranzemera akagashushwe k'umukobwa ndavuga ngo ndakura murakurane ntandebere iki gicucu cy'umukobwa gahambirwa ari wowe wamureze. Yababa we ariko uyu mwana arambwiye uretse ko nanjye mani mba ntayobewe ko mba ndicuza urubyiruko rwa Zamburi. Ariko sha nacyo none se ngiye ko nari ibiti imihini amanosho man ndetse n'amanyundo nari niyanze se ngeze amahirwe ubuzima buraterereye ingegera nkeza zinkura ku mugati aho kunkura ku mugati nabakura ku biryo sha nkoresheje inyundo amafuni nk'ibyo nanjye bangoroje. Kasha nibishaka narafunzwe nari igiti intoki zajeho udukonji kubera kunkoresha amakosi nkayo ngayo nk'umusirikare kandi ntarigeze niga n'igiko defense. Nzabibaha ubura ubwenge nzamuha nyina ntabwo bindeba sha. Wowe abantu baradwana ubu bareba ugaseka ubwo nabo bari gupfa. Wakana mbona ugira umunwa ntabwo ari njye bari gupfa hano cyagenda ugira umunwa wowe cyagenda arakumvisha buriya amagambo ufite ugira umunwa ntabwo ari njye bari gupfa. Sha niyo mpamvu nazakura vuba pe iyi minigano sinayivamo pe aha nigendere. Kanara ese ubundi kuki nta nkawe ubunegera ubaho ese nimba angwiriye mu muhanda urasimuzi uriya ntawe nzi rwose duhuye gutyo ntawe nzi ni kuri umubonye ntawe nzi. Ntago muzi mukumana zero distance. Ntago muzi nubwo usanzwe duhuye ariko ntago muzi rwose. Abantu bibaho ko basuhuzanya bahuye mu nzira umwe agenda n'undi agenda. Ubundi se ko numva ngo wararongoye nkaba mbona umeze nka Matene bite byawe? Matene uyivuze uyizi? Reka ya nta mugore ngira, umugore uba mu rugo ni mama wenyine nta wundi muntu uba wambara ijipo habe n'umwe ni mama wenyine. Byumve rwose bimenye. Waretse kungira inzanga wowe ubwawe niwe wanyibwiriye ko warongoye. Reka da nagira aho ndebe ko nkunda byanyabyo nyine uyu nkunda nyine biri seri. Wow shora umunyabwenge pe n'ubu nijya kubukunda sinakwibeshyeho. Oya umva utuje rwose nta mugore ngira. Nawe pe wumva utuje nari ubwo turi kumwe. Aha nta mugore afite umva byange bikunda zangarukira umva niyo gahunda.